Jesus. Ashobora kubwibya yago ni so ni nyoko ni iki cyawe ni marume marume bari ibiki byawe Abari sekuru uwo nyogokuru. Abavukana na sokuru wawe. Rero kubera ukuntu bamwanga. Abavukana na nyoko gicucu. Abavukana na nyoko, haramu. Avukana na nyoko. Yewe ngira kese ngira indesurira ngewe njya ko Vuba, vuba, ndi umuntu w'umugabo. Yamaze uzisukura. Yego. Nagiraga ikibazo cyo kurwara ama infection, nkarwara kuribwa mu mugongo, kuribwa mu nda. Umudamu umaze kumushaka ku buryo n'igitsina nakibuze, biba ngombwa ko ngira nte ko ntangira kugana abaganga. Abo nta bandi nabo mu kigo cy'ubuvuzi bw'umwimerere, ubuvuzi bukoresha imiti y'ibimera kandi itunganyije neza mu buryo bw'ibinini, poudre cyangwa liquide. Ni kwa muganga Rutikanga, bakorera Remera Giporoso, bamaze kuba ikimenya bose mu kuvura indwara zitandukanye. Ubuhamya bwo ni bwinshi. Nigeze kurwaraho nkagira ikibazo cyo kwikinisha ndi umusore. Bavura kwikinisha n'ingaruka zabyo, harimo kurangiza vuba, kugabanuka kw'igitsina, kugabanuka kw'imisemburo mu mubiri, kwibagirwa, kumva ufite umunaniro, utuntu tw'udusonga ku bugabo rimwe na rimwe ndetse n'ibindi. Uzi icyiza cyabo, aho waba uherereye hose ku isi imiti yakugeraho kuko bakorana na DHL. Bahamagare cyangwa ubandikire kuri WhatsApp kuri 0788 34 80 11. Kubiteza ibipfunsi uhumura inkingi uriza icyaka. This man. Aha turashize noneho. Jesus. Jesus. God have mercy upon us. Jesus. Bari birenze pe. Kubera umuntu nkawe ibyo urya, ibintu urya si byo uryaho, ibiryo si nkwambara igihe wowe ni natangiye kubabwa nibaza impamvu ucire ku modoka yanjye nurangiza uze ntibihagije uvuge ati nawe reka mucire mu maso amezi 3 andi 5 ndimo mwihumureho nurangiza ucire mu maso, ucire mu maso wowe, ucire mu maso igicucu. Nagukoreye iki? Haji uzi ko Haji ari ikintu nari nakubwiye. Hari amakuru ngufitiye. Uwo mfitiye amakuru? Meza. Uwo mfitiye amakuru? Ayahe mico? Ayahe? Ufitiye amakuru meza. Kandi noneho ushobora no guhita yumva, ushobora no guhita agahita akugirira umumaro. Ayahe nejeje kumva ni ayahe? Amakuru ngufitiye. Senga Imana ihita icira muri muzi. Noneho ntiyamenye nimugoroba. Ntegereje kuyumva mbwira. Ntegereje kumva ayo makuru ushaka kumbwira. Ntegereje kumva ayo makuru ushaka kumbwira. Amakuru? Amakuru ameze gute? Mico. Ejo bundi. Ubyibuka cyangwa ukwibutsa? Ndabizi. Habaye iki? Ibigenda mbishyiramo umunyu mwinshi. Nta kibazo. Ejo bundi nkorera ji nziza imeze neza. Ushaka kuyinywa? Reka nsoze. Ji imeze neza, urangije urayinywa. Yari hejuru. Ntabwo ari njye wayinyweye, njye ninywereye sana. Mbese ndi kuvuga iyo wagicucuwe? Sana ntabwo ari njye wayinyweye. Iriya sana drink. Ntabwo ari njye wayinyweye iriya. Sana energy drink. Yego. Iyo ntabwo ari njye wayinyweye. Yanyweye imwe iri mu gakombe. Kandi njye natwe turi mu nzu twenyine. Umva Haji, amakuru ngufitiye rero. Urumva gusa niho bivuga kandi njye wabikubwiye. Mbwira nta kibazo. Mbabarira urambikira ibanga. Urambikira ibanga. Yego. Yego. Umbikira ibanga. Amakuru rero nitugeze. Amakuru ngufitiye rero urumva ntuze kubivuga. Ntabwo nabivuga. Ubivuze bahita bamfunga. Bahita bamfunga. Bahita bamfunga kandi bamfunze napfa. Nta n'umuntu nabona wazongera kunyogereza ifunguro. Bamfunze nahita mpfa. Nta n'umuntu nabona wongera gushyira ku modokari yanjye. Nimbikubwira ntugire umuntu ubibwira. Nta muntu nabibwira. Sibyo? Oya ntawe. Haji ngiye kubikubwira, ngiye kwemera mfunge umutima. Funga umutima mbwira. Sibyo? Haji ngiye kwemera mfunge umutima mbikubwire. Ubwo ngubwo rero mbwira. Mbo rero kakubwire rero. Yego. Mwana wanjye. Umurarira. Oya ntabwo nongera kurira nyine n'ibanga. N'ibanga. Byagenze bite? Ngiye kubita mbikubwira. Noneho nimbikubwira rero, nimbikubwira. Amase gusa yageze. Ngiye guhita mbikubwira. Cyangwa papa cyangwa barayigaruye. You think say they wise? Papa cyangwa barayigaruye. Cyangwa papa cyangwa. Ira musilamu. Niwe duturanye ukunda kujya impaka buri munsi. Barayigaruye. Barayigaruye? Babarira ngo umuntu ubivuga ngo bashobora guhita bamufunga imyaka 35. Bari barayitwaye. Jesus. Barayica. None se bimariye iki ibyo ngibyo bihuriye n'ibyanjye? Bihure n'ibyawe. Naho. Nkubwire andi makuru rero. Ubwo rero andi makuru hasi urajya gusara. Ngiye mu kantu, ngiye harabura iminota 15 ndageze Ugiye umusaruro. gusara umvunye umutima. Misu, ngiye kukwereka ibintu byose. Ngiye kukubwira andi makuru ariko noneho Ariko ayo makuru mbona yagutumye. Noneho andi makuru ni ijyana muntu yamenye ngiye kukubwira andi makuru. Mbwira. Ngiye guhita nkubwira andi makuru. Yego. Ariko iyo ugerageza uyabike. Mbwira, ndategereje. Mbwira, ndi kukumva. Yago baramwanga. Bande bamwanga? Ni abantu bo hanze. Bakamwanga. Bakamuvuga nabi. Niki cyawe Yago? Yago niki cyawe? Yago ndamukunda ngiwe. Uri mu bantu bamwanga se cyangwa abantu bamukunda? Oya. Ni mu bamurwanya. Uri kumurwanya. Baramuhemukiye. Urumva andi makuru rero, reka nkubwire andi makuru. Abantu bamwanga bagiye kubafunga. Ubwo nawe uri mu bamwanga, nawe urafunga. Yakufungwe. Nese bapfuye iki? Sha, simbizi, papa na Mitusu se babura ibyo bapfa ko bakora. Turi aho bagarukira hose araza amwikorera ari umurambo. Ariko papa nibwo yari akihagera. Ukuntu mbonye bagenda aramugarura ari umurambo. Namubwiye, ntabwo wamenya icyapa na Mitusu. Bakinguye? Kinze, papa yavuze ko utari bwongere kwinjira muri iyo nzu. Kubera iyihe mpamvu? Kubera iyihe mpamvu se? Uba amajoro utaha buri Urufunguzo ariko niwe wari ufite nyine kinguye. Urufunguzo ndarufite, ariko Viemana arambiwe kugenda ijoro ryawe n'ibimogi n'ibiki. Ibimogi se genda urumogi? Reba ukuntu usigaye usa. Si wowe wakabaye ubikora se? Izi We nkweto ruka kuzicafuza mba nyine se, ahubwo wowe uri nka mushiki wanjye uba wakoze. Mba nakubonye se ahubwo si? Kingura hano. Ndi umukozi wawe. Kingura nyine. Imfunguzo ndazifite, ariko ntabwo mukingurira. Ntabwo ukingura? Singiye kuzashwana n'umusaza. Ntabwo ukingura? Dupfa wowe rwose. Ko ari igihe turi bushwane se nkanaguhonda? Njyewe ukampondagura? Nkaguhonda. Hey, uka Nkaguhonda, wagira ngo ntabwo uri kubyumva. Kingura hano nigire mu Try there turebe. Kingura nifatire imyenda nigendere. Kingura. Asubire kubwibyo Yago ni so, ni nyoko, niki cyawe? Ni marume wacu. Ahubwo barimo bari ibiki byawe? Aba ari sekuru wa nyogokuru kwa data. Abavukana na sokuru wawe? Rero kubera ukuntu bamwanga. Abavukana na nyoko gicucu. Abavukana na nyoko. Haramu. Avukana na nyoko, nibyo. Hanyuma rero? Avukana na nyoko, nibyo. Wambabariye. Ngo? Wambabariye. Hanyuma se mama wawe aba ari iki cya nyoko, ucyo cya nyokurume wawe? Ni data bukwe. Yari mumu. Kwa bene wacu. Marume wawe, ndi kukubaza, marume wawe avukana iki na nyoko? Nawe niko wambwiraga. Abapfana iki na mama wawe? Ni sobukwe, ni sobukwe kwa bene wacu. Ni umwuzukuru. Aba ari umwuzukuru. Ahubwo nanone Umwuzukuru. Aba ari mushiki we. Aba ari mushiki we. Iyo aba ari mushiki we, ni mushiki wiwe. Barabyaranye, bahise babyarana, barabyaranye. Yagwa byanye. Na mushiki we. Awa, umva rero. Mwambabariye. Ndakubabarira, ariko nemera ibintu uba wiriwemo kuri ntoki guhera kano kanya. Nyumva neza cyangwa nkuze ikintu kibambaye. Guhera kano kanya, urumva, mfite ukwezi kose ndi mu rugo. Njye nawe tugiye kubonana. Njye nawe tugiye kubonana. Yego. Hari ideni nkurimo? Hari ideni nkurimo? Oya. Ntaryo. Ntaryo. Nturya, ntunywa, sawa? Imburarira. Oya, kingurira se njye. Kurira hano bajye Reka, reka. Uhaji ngafata n'abo Oya, abakozi be. Oya. Unezura ubwa nyine umurarira kugira ngo abantu banze mumwenye, sibyo? Wimbeshe. Uzi ko umaze kubyimba se? Mwe ntabwo ari ukubyimba ariko. Utangiye no kuntunga urutoki wowe. Bavuze ko Kingura utinjira nyine. hano. Ntabwo makingura. Si mu rugo se? Dukingurihe? Si mu rugo? Dukingurihe se? Ndi hano. Se ntihakinze kandi Okay, ngategereza. Ntegereza Tegereza iki ariko? papa aza gukingurira. Kingura mfate imyenda nigende. Ujye he? Cyangwa agende uyizane. Imyenda sura ifite ubundi. Irameshe. Kuba imeshe si ngombwa. Wayifuze ryari? Nigiriye mu kazi, niyo mu kazi. Kingura. Akahe kazi? Usigaye ugira akazi? Ntagira akazi se ubona ndya hano? Urashaka Kubizi nza mukambwira nta biryo byashize. Ukeka ndyaheze. Wowe ugira akazi. Ukeka ndyikize. Ukora iki se muhungu? Kingura. Sigaye mfite bro. Umva nkubwire. Uzi imyaka nkurusha. Ndekura. Uzi imyaka nkurusha. Wakabimenya kundusha iyo myaka ukitwara neza. Nonaha nagucinya papa yagaruka. Ukanshinya. Agasanga nakwicaje hano hasi. Nganga nshinya. Nshinya. Ubyimbye neza. Ariko banza nawe usigaye nk'urumuri. Hari ubwo twari twahuriraho mu runywera. Imyaka 5 nkurusha uri kumvyimbana. Yewe ngira. Yewe ngira. Inde surira ngewe njye ko ndi umuntu w'umugabo. Uzisuku. Yego. Agikugarutse. Narindi kuririmba undi kurira. Gira vuba. Uzariya ukora ibya njye nadufitanye ukwezi. Don't want peace. I want problems always. Hey! Aha, turashize noneho. Ntabwo ari wowe. Wowe nta n'ijana undimo. Iyo ngiye gukorera abandi kugira ngo abandi bagufitiye amadeni. Wapi, mu mutwe mfitemo ikibazo. Uvuga ngo gikomeye. Mu bwonko. Ubwonko bwanjye bwarangiritse. Ntabwo ndi muzima. Urumva ushaka ubuhe bufasha tugufashe? Ushaka ubuhe bufasha ngo tugufashe? Ngo iki? Ushaka ngo tugusapotinge ukire. Iryo hagati riranje. This man. Ndakubwira wifuza iki kugira ngo ukire? Fata telefone umpamagare. Ntabwo ndi kukumva neza. Igare riritangira ry'inyuma ntabwo ndyumvishe. Nawe dufite mu kwezi ye. Ukwezi? Mu rugo. Ukwezi? Mfite icyuko cy'ukwezi kose mu rugo. Ubu mutwe ufitemo ikibazo. Mu bwonko akabura karataka. Karataka gataka. Oya. Unacho niri kumva. Wapi? None yo mana azukuki ibintu biba kuki umukozi wanje na. Umvishe. Ndi kumva ibyo ndi kubyumva. Ibyo ndabyumva. Ndabyumva ibi ngibi. Urumva nta kibazo bise bitubona televiziyo. Okay. Ibintu byo oya. Ngiye gusanga. Ndahinjira. Kingura nyine. Mva we, ntankoraho. Utankoraho. Uzi ko naguhonda. Ngase mpora. Uzi ko nakubiza ifuro. Umva we nkubwire fone. Fone. Kingura hano. Fone ka fone. Ni ya papa. Get off me. Baho. Ni bwa buringanire babahaye. Ubuhe buringanire se? Nese nguhonde papa azabibone. Wakibeshye se ukamponda? Ubundi wowe uracyari umwana wa hano. Wagiye ugenda ukajya kureba bamusangira biriya bintu mwirirwa. Ariko dusangira nande wanyingura. Cyane mumaze gukura ukabivuga bakazaguha ujya kuba. Bambaza iki? Ushobora kwigira ibi ngibi nkakuvutse. Sibyo mbavuga se, ubundi biriya bintu mwa ntabwo byatuma utekereza ibintu nkakuvutse ubuzima. Ubundi bakamfungira rimwe. Dore ko birirwa banamfunga nta nzira ubusa. Ngo nanyweye bakamfungira kunywa, ubu aka kanya bamfungira kukwica. Ego. Nakwishe. Reka. Thank God he's coming. Wowe kuri kureba bimeze. Ari kumbwira ngaranyica. Muri ibintu umaze iminsi ukora uraje no kumubita umwana usigaye nyuma kuba ikipumbafu ubonye bidahagije uravuga ati kanze muhure na muri singizo wa wambyaye unzana hano kubera iki se ngewe iyo menya nkayivanamo cyangwa se nkamubwira akayihinduramo igiti cy'amapera nkaba ndi kuyagariye ntabwo wabimenyereye. Umva nkubwire, ihangane, mbabarira, sinzi ikikuzanye, sinzi ikintu ushaka, noneho ubu tuvugana, mbabarira, mbabarira, mvira aha ngaha, kuko mu bujinya mfite kuko amazi natamuguta. None se genza ku isi wari uzi ikinzanye? Si wowe wanzanye se? Zamura ijosi umusubize uko ushaka di. Uje kumara icyana, uje kumara icyana. Rwose hano fone ndakwirukanye, ndakwirukanye, genda wangare niba mana nyagasani ukavura umuheto. Ko nanjye nakwirukana ariko hano reka nanjye ni mu rugo bite byawe ariko banyirukana banyira nkangara atangira kurya ibintu byabo. Niba ndi kuvuga nawe wababyiwe wa gicucu haramu. Ino nzu narayubatse cyo fondasiyo ya mbere ya kabiri ya gatatu ya gatanu, imbwaga nkangu ushaka kunyirukana. Bone unamutse nwatse igiciro nagutakajeho wamara ayo mayo wamabyiwe. Ndamabyi. Bone bamubyara waranteye. Ako ni bicuku bikutu. Haramura. Shogosha rujyane nimara imyenda yawe ushaka wohereze motari aze tuyimuhere. Ushaka winjire mu nzu nyibe. Bantu cyane wohereze motari aze fata ibyahi byawe byabyuka. Kagenda bwakwirira ukagwa muri wese gahita yuzura. Ngira genda bugakwirira aho wambwawe kajya ninambitse gatwarwa n'ironi. Vuga wagacacu vuga wagasase nturya nuguteka urahora ushukuye ubujosi bwarazamutse. Vuga imbwa cyari nabi mana nakoze iki mana niba ari ikigeragezo bazi mana we ndatsinze mana bazi ikigeragezo cyawe ndagitsinze barumfashe mbyare nabi ngira umugegera y'umukozi ako nagaruka ndamuhitana nyakunya kayisiga agatega bisi. Uramu amafaranga yanjye. Uramu amafaranga yanjye. Ayahe mafaranga se? Mpereza amafaranga papa wamfitiye. Mpereza amafaranga papa wamfitiye. Gende.